Heyo, ladies and gentlemen, kwa kundi nyine ikiganiro cyo The Quiz Talk Show, aho tubakunda cyane, tukabashishikariza gukora subscribe, like and share. Tubazanira abantu batandukanye, tugenda mu muhanda, ahantu batandukanye, on the street, tuganiriza abantu, bakagenda batugezaho ibitekerezo bitandukanye by'ukuntu ubuzima bw'abaturage bukwiriye kuba bumeze. Nawe rero tuzakugeraho. Wewe dukore subscribe unadukunde. All right. Thank you. Ubu rero nyine duhise tugera ku musore, by'ukuri biragaragara ni urubyiruko, ariko afite ibyo akora, afite imirimo yihangiye, ariko ndabona ni imirimo y'ubwenge cyane, ko ibi ni ibintu bidakunda gushoborwa n'abantu benshi, kereka ba nyirabyo. Reka tumugereho. Mbese wikomereje kandi akazi kawe, we twakire, witwa nde? Okay, nkaba nitwa DJ Naxi, cyangwa amazina menshi banjye baraze kuri DJ Naxi. Nkunze gukora ibintu byinshi cyane, nabifatanye nyine by'ubu-DJ, uko tekinisiye, gutyo nyine kabisa. Ariko se nk'urubyiruko, iyo mirimo kuyifatanya birakorohera? Nyine ntabwo binyorohera, nk'uko uzi ko nta kintu cyoroha. Yes, umusore wacu nta kintu cyoroha umuntu aragerageza nyine kabisa. All right, umusore wacu mu DJ wacu aravuze ati nta kintu cyoroha, ariko gushaka no gushobora no kugerageza kabisa. Ni ukuvuga ngo uragerageza bikanga, ugakomeza ukagerageza bikanga, bikarangira bikunze. Mbese wowe inshuti yacu, wiha amahirwe angana gute mu kuba ushobora ibyo ukora? Okay, amahirwe yanjye ngiye nko kwijanisha. Okay, nkamiro kwanza nta nk'urugero nagwe ntiraguha ibikorwa aribyo byivugira, wenda nawe wenda bikundeba, cyangwa se kwanza uzaza n'akantu nkukorere nibwo uzayobora ibikorwa aribyo byivugira. Right, aravuze ati ibikorwa nibyo byivugira. Yes, ibikorwa nibyo byivugira. Kukubwira ati 70% ariko atibyo, ariko ibikorwa nibyo byivugira. All right, niko n'undi baca umugani mu Kinyarwanda bavuga ngo ibikorwa biruta amagambo. Inshuti bakunzi bacu, urubyiruko aho muri hose, murashishikarizwa guhanga umurimo. Muri iki gihe hari ibintu byitwa made in Rwanda. Made in Rwanda ni ukuvuga ibikorerwa iwacu mu gihugu, harimo no kurema udushya, innovation. Ese wowe ni utuhe dushya ushyira mu bijyanye n'uyu murimo wawe? Okay, udushya ni twinshi cyane, twinshi cyane. Okay, ushobora kuba ufite nk'urugero, wenda okay si nkubwire gutera, hari utuntu twinshi cyane nyine bitewe n'icyo ushaka, ariko udushya wenda nakubwira ntabwo. Na ushobora kuba ufite nka mashini yawe ufite nk'ikibazo runaka. Okay, ifite nk'ikibazo runaka nagerageza kuyigukorera. Wenda radio ubundi bumenyi nabwo ubundi umuntu aba afite ku giti cye runaka. Yes, mwabyumvishe bakunzi bacu ko uyu musore wacu ashoboye ibi byose, tugeze mu bikorwa bye, afite aho abarizwa, kuko ni umuntu usora, ni umuntu mu by'ukuri ukora mu buryo bwemewe n'amategeko. Reka tumwemerere ahe ikaze abakiriya be, cyangwa se baduteze amatwi avuga uburyo mushobora kumubona, muzamugane. Okay, kuba twaganiriye cyangwa se bo twabashije kuganira. Okay, ndi nkorera mu ntara y'Iburasirazuba, abenshi banze ku izina rya DJ Nax. Okay, telefone ifite ikibazo, kira kintu cyose nyine. Okay, umuntu aragikora kabisa, bari neza cyane. Alright, mwabyumvishije yuko ushaka kubindi bisobanuro ku buryo twavugana. Okay, mfite akanimero kanyu nakagwereza. Alright, tuzagashyira cyangwa se tukavuge. Okay, alright, dushobora kuvuga kabisa tukabwira abakunzi bacu. Ni 0785 345 76. Umunani nujya mu cyenda. Okay, cyenda. All right, mwabyumvishe bakunzi bacu. Yeah, much respect to everyone. Okay, nkuko bisanzwe rero, mbere yuko dusoza ikiganiro, tujya tubaza umukunzi wacu cyangwa se uwo twahure on the street, tukamubaza akantu k'ubwenge. Uyu rero
reka tumutungure tumubaze ikibazo mbese uriteguye alright ariteguye vraiment watubwira intara y'iburasirazuba igizwe n'uturere tungahe intara y'iburasirazuba igizwe n'uturere tungahe singumunane bugura mwabyumvise nshuti bakunze wacu igisubizo atanze iyo ari kizima mu byukuri turamubwira tuti wagikoze ariko cyaba atari cyo tukamufasha kumenya mu byukuri igisubizo cy'ukuri uyu munsi rero tuvugana intara y'iburasirazuba igizwe n'uturere turindwi yeah all right byatewe nuko yari busy mu kazi ke ariko ibyo byose yari atuzi mwakoze cyane kudukurikira okay.